day to you, my friend. Hallelujah, hallelujah. Uyu munsi tugiye kuganira gatoya mu Kinyarwanda. Niba uri kureba ugira ngo ni Icyongereza, wihangane kuko message mfite muri aka kanya ni iy'Abanyarwanda. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muhagaze. Imana ishaka ko duhagarara twemye. Hallelujah. Uyu munsi nje gusangira namwe akajambo gakeya Imana yanshyize ku mutima. Reka twicishe bugufi dusenge. Imana ikomeye, Imana igira impuhwe, Imana izi byose, ireba byose, isumba byose. Imana ifite ijambo rya nyuma. Imana ubwayo yihariye, idakeneye indi mana yo kuyirema. Mana ya Aburahamu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, ni wowe dushyize hejuru muri aka kanya. Turakwakiriye Mwuka Wera, ngwino utubwire icyo Imana ibwira abana bayo, itorero ryayo. Wowe Yesu Kristu watubambiwe, ukadupfira, ukazuka, ukaduha ubuzima, ukaba uriho, warahozeho, kandi uzahoraho ibihe byose. Tuje imbere yawe turagusabye ngo muri iki kiganiro, mu magambo tugiye kuganira, uze uyahe umugisha, uze uyahumekeremo, kugira ngo abayumvise bose bagire imbaraga, abayumvise bose bagire kwicisha bugufi no kwihana vuba vuba vuba, kuko nta minsi myinshi iriho. Iminsi yonyine isigaye ni iyo kwihana, ni iyo kugarukira Imana. Murakoze cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Praise God, praise God. Banyarwanda, message nyinshi twabagejejeho. Ndabona ngiye nta zindi message nyinshi, kuko Imana yampagurukije kuza kuburira Abanyarwanda kugira ngo bihane. Ibintu bitaragera kure, Imana itwibuke, izidukirize igihugu. Ariko ntabwo iyo message abategetsi bo mu Rwanda bayakiriye. Ubwo rero ndi hano kubabwira ibizakurikiraho. Imana ni nziza cyane, Imana ntihemuka, Imana irababarira, Imana igira urugwiro, Imana igira urukundo. Reka turebe kubara 35. Hari imirongo ibiri nshaka ko tuganiraho, noneho tukumva icyo Imana iri kutubwira. Haleluya, haleluya. Umurongo wa 33 na 34 haravuga ngo, nuko ntimuzanduze igihugu muzabamo, kuko amaraso yanduza igihugu, ntihabe impongano yagihongererwa kubw'amaraso yakiviriyemo itari iy'uwayavushije. Wabyumvise? Imana iratwihanangirije ngo ntimuzanduze igihugu, ngo amaraso iyo muyavushije yanduza igihugu. Ni ukuvuga ngo iyo wishe umuntu ukagenda ukajya gutaba muri Nyabarongo, ntabwo ibyo bikuyeho wa mwanda. Nubwo wagenda ukoza Kigali ukayigira the cleanest city, ugakora ibi ugakora biriya, nta na kimwe cyakuraho ubwandu bw'amaraso. Niyo wakoze ugakoropa, niyo wavuza imvura ikagwa, nta na kimwe cyakuraho ubwandu bw'amaraso, ngo keretse uwaya amaraso y'uwayavushije. Ngahorera Abanyarwanda, ni mu ndebere akaga twinjiyemo. Uzi yuko ntushobora no kubara abantu bagiye bicwa. Twagushije ishyano cyane, twagushije akaga
akaga twarakagushije. None urabona bizagenda bite? Igisubizo kiri muri Bibiliya. Igisubizo kiri mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirakubwira ngo ikintu cyonyine kizoza ubwo butaka nuko abamennye amaraso ubwabo, amaraso yabo ameneka. Dore aho ngaho niho tujya, aho ngaho niho tugiye. Niba nta muntu wishwe mu Rwanda azira akarengane, u Rwanda nta kibazo, ruzagira amahoro, ruzagira ugutera imbere, amahoro azabaho. Ariko niba hari amaraso yavushijwe, ishyano, ishyano. Burya iyo umuntu w'umutegetsi aje akica ubwoko bwe, baba Abahutu, baba Abatutsi, kwica abantu ni ukwiyica ubwawe, ni ukwiyicira urubyaro, ni uko utazi icyo Zaburi 149 ivuga. Nigeze kuyigishaho mu biganiro byashize, hari YouTube channel nafunguye ku buryo wareba ibiganiro byashize. Ubikeneye rwose wambaza, nakubwira aho iri. Ni ukuvuga ngo uri kwiyicira, ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo iyo wishe nawe nuko bizakugendekera, kandi si wowe wenyine, ahubwo n'urubyaro rwawe n'abana bawe ntabwo bazatura mu butaka, kuko ubutaka buzabirukana. Niko Bibiliya ivuga, iyo ubutaka ubumenyemo amaraso, ubutaka burakuruka, buzakwirukana, nta nubwo uzabubamo, uzahunga, uzakwira kuri imisozi, aho ugiye hose ubutaka buzakuruka. None se Banyarwanda, Banyarwandakazi, ku bwicanyi bwo mu Rwanda ari ubwicanyi bwa ruharwa, harishwe abantu benshi, hakabaho guhisha, kujya kujugunya muri Nyungwe, kujya kujugunya mu migezi. Hari igihe wenda mu Rwanda no kwica rimwe byageraga nko mu 300 cyangwa 500 ku munsi. Murabyibuka ibyabaye i Kibeho, hari n'ahandi henshi byabaga bibe. Ibyinshi nibyo tutazi kuko barabatabaga, ariko none ko gutaba ntabwo bikigezweho, kuko Nyungwe ntibashaka kugeraho. Numvise ko ubungubu noneho bafite, basigaye bafite imashini zitwika abantu, kandi baziguze bitwaza ngo mu Rwanda nta marimba hari, kuko ubutaka urabizi igihugu n'igihugu gitoya. Ubwo rero nimunyumvire amahano twinjiyemo. Igihe rero kirageze cyo gusarura, Imana itubabarire cyane, kuko kwica igihugu cyabigize umuti. Niba hari ikibazo, igisubizo ni mwici. Niba hari ikintu abantu badasobanukiwe kandi kikaba kinaniranye, umuti ni ukwica. Abanyarwanda baragezwa imbunda. Mana tubabarire, aya mahano witandukanye nayo. Muntu unyumve, amaraso ntazakubarweho. Ntuzagaragare mu nteko y'abamena amaraso, ntuzagaragare ku rutonde rw'abamena amaraso. Niba warabikoze, inzira ni imwe, ni ukwihana ntusubire, ni ukwihana ntusubire. Reka dukomeze dusome ahangaha mu Kubara 34 haravuga ngo ntimuzanduze igihugu muzaturamo nkaba ndi hagati muri cyo, kuko ndi Uwiteka uba hagati mu Banyarwanda, mu Bisirayeli. Iyo rero wakoze amahano nkare yo kumena amaraso, Imana ntabwo ibabarizwamo. Imana ibiri kureba, ibiri kuba, kandi ifite kontrole. Ariko ibyo ukoze ni ukuvuga ngo ubutakura bwanduje, nta hantu yashyira ibirenge byayo. Ngibyo rero byabaye mu Rwanda. Niyo mpamvu ubwicanyi bwongeye, uko bagenda bica Imana ikagenda ijya kure, uko bagenda bica byandi bavuga ngo Imana y'i Rwanda igataha i Rwanda. Oya, ibyo nimubyibagirwe.
barakomeza barica. Kubera kutubaha aya mategeko rero Imana yaduhaye, reka turebe mu Balewi 26. Umurongo wa 14 kugeza kuri 17. Ariko nimutanyumvira, ntimwitondere aya mategeko yose. Ayahe mategeko? Ugende usome mu Balewi, ugende usome mu Kuva. Imana yatanze amategeko 10 abumbiye mu ngingo 10. Rimwe muri ryo riravuga, ntuzice, thou shalt not murder. Ariko u Rwanda rwabirenzeho, rurica, rusuzugura Imana. Ubwo urumva ibikurikiyeho. Ariko nimutanyumvira, ntimwitondere ayo mategeko yose, kandi nimwanga amategeko yanjye, imitima yanyu ikanga amateka yanjye urunuka, bigatuma mutitondera amategeko yanjye yose, ahubwo mukica isezerano ryanjye. Nanjye nzabagenza ntya, nzategeka ibiteye ubwoba ko bibatera. Ibiteye ubwoba bizabatera, kandi ibi byaratangiye. Imana yambwiye ku kirenge cyayo kiri mu Rwanda, ntabwo yaje kurara mu Rwanda ngo icyo kirenge cyaje ku Rwanda. Urusogobero n'ubuganga bizabamaramo amaso, byonze imitima yanyu. Muzabibira ubusa, kuko ababisha banyu aribo bazabirya. Kandi nzahoza igitsure cyanjye kuri mwe. Muzaneshwa n'ababisha banyu, muzatwarwa n'abanzi banyu, muzahunga ari ntawe ubirukana. Mwabibonye? Iyo ugiye ukica umuntu, ijwi rye ryonyine, niyo yaba ari umuntu umwe, iryo jwi rye ritangira kugutera. Wajyaga wumva terime ngo abazimu bamuteye, abazimu baragutera, ugatangira kumva ijwi ngo nishi narishi narishi. Noneho tekereza, iyo wishe babiri wumva amajwi abiri, iyo wishe abantu ijana wumva abantu ijana, iyo wishe miliyoni wumva miliyoni. Noneho imagine wishe miliyoni ebyiri eshatu. Niyo mpamvu mwumva ngo batakirara i Kigali. Niyo mpamvu mwumva ngo perezida ajya kurara i Gabiro. None si Kigali ninde wamuteye? Ni babandi bishe, kuko ijwi ry'uwo wishe riceceka ari uko rihorewe. Imana itugirira ubuntu, Imana itugirire ikigongwe, Imana itugirire imbabazi. Muzahunga ari ntawubirukana. Narabyumvise ko baretse kujya kurara mu Kiyovu, bajya kurara kwa nyina. Kwa nyina baza kuvayo bajya kurara kuri Muhazi, kuri Muhazi bavayo bajya kurara i Gabiro. Ubu ntabwo tuzi uko bihagaze, ariko icyo ndi kubabwira ni uko ibi ngibi ntabwo bitunguranye, byanditse mu ijambo. Muzahunga ntawubirukana, muzaneshwa n'ababisha. Ababisha baramutse bateye, nta chance ko umuntu wishe n'umwe ashobora gutsinda iyo ntambara. Ese ni iki gitsinda intambara? Ni intwaro se ufite? Ni iki gitsinda intambara? Reka turebe muri Samweli hambere, aho Dawidi arwana n'igikomangoma Goliyati. Samweli 17, Samweli wa mbere
cumi na karindwi. Umufilisitiya witwa Goliyati araza asembura ubwoko bw'Imana, arirata azamura ijwi, ubwibone buramurenga. Nuko Abanyayisraheli bagira ubwoba cyane, kuko bose bararebaga agasanga ntawe umeze nkawe, nta munini nkawe, ntawe ufite intwaro nk'izi. Ariko hakaba umusore mutoya witwaga ngo Dawidi, araza abwira umwami ati, njyewe uriya muntu bose batinye ntabwo mutinye, kuko Dawidi yarazi Imana, yarazi ko Imana iri ku ruhande rwe. Hanyuma araza asingira inkota arayitwaza, yitoraniriza amabuyenge atanu mu kagezi, ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite, kandi yari umuhumetso mu ntoki. Nuko yegera wa Mufilisitiya, ntiyamutinye. Kandi Umufilisitiya afite intwaro zikomeye, afite intwaro utari wabona mu ngabo za Sawuli. Dawidi mu ba Samweli ba mbere 17:45 araza abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungariza nkwice nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli hari Imana, muri Isirayeli hari Imana, mu Banyarwanda harimo abafite Imana. Bashobora kuba badafite amafaranga, bashobora kuba badafite ibikoresho, bashobora kuba gusa bafite iyo topita mu ntoki, bashobora kuba bafite gusa amabuye, ariko ntabwo bivuze yuko Imana idashobora kubaha intsinzi. 47, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uwiteka, kandi ari we uzabatugabiza. Uwiteka ni we uzabaduha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuko araza arwanya wa Goliyati, araza aramutsinda, kandi amutsinda akoresheje intwaro ze. Nuko rero ibyo byose Imana izatuma bibaho no mu Rwanda, kubera yuko ubutaka bwamenwe n'amaraso bugomba kozwa. Ubutaka bwamenwe n'amaraso buzajugunya abishi. Ngaho ndebera, niyo usomye amakuru yo hanze ngo turabibona cyane muri opposition baba bari kwerekana abantu bishwe, ariko biratangaje ko ujya no ku maradiyo yabo no ku binyamakuru byabo ugasanga bari kuvuga umujura hariya yapfuye, umuntu hariya yapfuye. Donko mu Rwanda ikirwa kivugwa gufungwa, kanaka yafunzwe, uriya yafunzwe, nta muryango ngira ngo wabona utarimo umuntu wafunzwe. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni amahano. Nta muryango ngira ngo wabona aho umuntu badapfushe. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni amahano. Imana irabyanga, biranuka. Ubwo rero kubera ibyo bintu byose Imana yari imanukiye, hashize iminsi myinshi cyane, amezi menshi, Imana iri mu Rwanda. Njyewe natangiye kubona ko ageze mu Rwanda muri kiriya gihe bafataga Diane n'umuryango wo kwa Rwigara. Imana yatangiye kumfungura amaso, mbona ko hari ibintu Imana yatangiye gukora. Nuko rero Uwiteka ari mu Rwanda,
urugamba n'urw'Uwiteka. Ikintu kikwereka ko Imana iri mu Rwanda kandi iri kurwana ni ibintu biri kuhakorerwa. Kera bajyaga bica bagahisha bagacukura ibyobo, muri iyi minsi basigaye bica bakagenda bagakoresha inama bakavuga ngo nurenga uriya murongo the red line ngo ntuzamenye icyakwishe. Ibyo rero ni ibimenyetso byose bi Imana ihaye Abanyarwanda, twe twari tubizi, ariko Imana ihaye n'abantu bo hanze. Hari umunsi umwe amahanga yose azavuka agahumuka amaso akamenya ibibera mu Rwanda. Imana iri mu Rwanda gute? Amagambo bavuga ni Imana yayabatamitse, kuko ubwabo bavuga ko bica, kuko ubwabo bavuga ko iyo umuntu arenze ku mategeko yicwa. Kandi ubundi si ko Imana ishaka ko biba. Niba umuntu arenze ku mategeko naburanishwe n'ubutabera nyabwo butabogamye, ariko umuntu ntashobora kwicwa ngo yarenze ku itegeko. Ese utarenga ku itegeko ninde? Ari wowe, ari njyewe, twese turenga ku mategeko. Ikitubeshejeho ni ubuntu bw'Imana n'impuhwe z'Imana. Bene Data, Imana iri mu Rwanda. Mu nama yabereye igabiro n'umukuru w'igihugu, Imana yamutamitse ariya magambo, kuko Imana iri mu Rwanda. We ku giti cye arishinje. Ku nama baherutse gukora, hari umujenerali wari uri kubuza abantu kujya i Burundi, ati umuntu uzajyayo tuzamwica. Donc urabona ko Imana ibatamika amagambo, ntabwo bazi uburemere bw'ariya magambo, ntabwo bazi ko hari bavoka ku isi hirya no hino bari kwishyira hamwe bashyira biriya bimenyetso byose hamwe, kuko mu gihe gikwiye bazabiryozwa. Interahamwe zica ntabwo zari zizi ko ziri gufotorwa, ziri ko amazina ari kwandikwa mu gihe gikwiye. Benshi barafashwe bashyikirizwa ubutegetsi. Ntabwo ibyo ngibyo bikora ku ntera hamwe gusa, ibyo bikora ku ntera hamwe za kera no ku ntera hamwe z'ubu. Imana iri mu Rwanda gute? Mu gihugu ubwabo bacitsemo ibice. Niyo mpamvu ibintu biba mu cyumba mu ibanga ukabona byasohotse, kuko abantu benshi n'abari mu gisirikare n'abari mu gipolisi bararakaye, barabirambiwe. Iyo rero ibintu nk'imigambi bayikoze, ibyo bintu byose birasohoka bikagera hanze, birasohoka bikagera hanze. Mwabonye noneho bakoze imigambi yo kwica abanyamahanga kugira ngo noneho bazavuge bati dore iriya groupe niyo yabikoze. Ibyo byose rero ntabwo bazi ko byageze mu mahanga, kandi amahanga ari kubireba ntibagire ngo ntabizi. Imana iri mu Rwanda. Uko ibya Senakeribu byagenze ni nako ibyo mu Rwanda bizarangira. Wari wumva ijambo rucuncu? Rucuncu urayibuka? Hagati yabo ubwabo basubiranamo. Nyene Data, ibyo ngibyo uzabibonesha amaso yawe. Hazabaho indi rucuncu. Ntabwo ngewe rya rucuncu mbyibuka neza, ariko nari ndi kuganira na mwene wacu turi gusenga, turi kuvuga biriya bibazo byo mu Rwanda. Imana iratubwira ngo rucuncu igiye kugaruka. Ubwo rero reka tubitege amaso. Ariko wabitega amaso, ikintu Imana igusabye ni ukwihana. Siritu ku bantu bari mu Rwanda, mwihane kugira ngo ibyago nibikubita Imana ibatwikire. Nta handi ho guhungira uretse mu Mana ikomeye. Mu Mana niho honyine hari ubuhungiro. Bene Data, tugiye gusoza. Imana itugirire neza. Imana ntiduhore ibyaha byacu, ahubwo tubyihame ibidukureho. Noneho rero uburakari bwayo ntibutuzeho. Haleluya, reka dusengere Abanyarwanda. Tubabarire Mana, twitandukanije kera kandi n'ubu, twitandukanije no kumena amaraso, twitandukanije no kuba abanyagitugu. Mana, twitandukanije no
uhemuke, utugirire imbabazi, utugirire impuhwe, udutabare. Mana dukize urupfu, Mana dukize imigambi ya Satani. Turihanye, ibyaha byacu ni byinshi, muvandimwe ahuri. Ihane, ihane, niyo nzira yonyine, exit way isigaye, ni ukwihana no kwicisha bugufi. Mu Rwanda inzara, mu Rwanda intambara, mu Rwanda amakimbirane y'amafuti, Mana utwibuke, wibuke igihe umwami Rudahigwa yaguturaga u Rwanda, ubyibuke uzugirire Abanyarwanda neza, ubyibuke wibuke amasezerano muri icyo gihe aguha igihugu. Abanyarwanda nyabo, Umunyarwanda ni iki? Umunyarwanda sivuga ngo ndi Umunyarwanda. Umunyarwanda si wundi wicaye ku ntebe akavuga ngo nje kurambura ubwenegihugu. Urambura ubwenegihugu abantu gute? Uri Imana se? Imana niyo yahisemo ko abantu bavukira na hariya. Urinde kuza kwaka ubwenegihugu Abanyarwanda. Abataragaruka bava muri Uganda, abataragaruka bava muri Amerika, abataragaruka bava muri Burundi, muri Tanzania, ndabaka ubwenegihugu. No, nta bushobozi ufite bwo kubikora kuko utari Imana. Mana tubabarire ibyaha by'ubwirasi, ubwibone no kwishyira hejuru. Imana irabizi ko hari Abanyarwanda batunamiye bari abo barahiriwe. Ni ugukomeza kwitandukanya kugeza ku munota wa nyuma. Imana ikomeje gutambuka, izabirangiza. Ikije vuba, ikiri imbere yacu, Haman agiye kugwa. Ikije kandi uyu munsi ni umunsi Abayuda bizihiza Purimu, umunsi Imana yabakuye mu maboko ya Hamani. Hamani, umukozi wa Satani. Uyu mwaka Imana idukijije Hamani. Uyu mwaka tuzirebera n'amaso yacu, tuzabyumva n'amatwi yacu ukuntu Imana idukijije, ukuntu Imana idukijije Hamani. Turagushimiye Mana. Imbere yacu hazaba ububyutse mu bihe bitari kure cyane. Ububyutse buzabaho, ariko nta muntu n'umwe wamennye amaraso uzarya kuri ubwo bubyutse. Nk'uko abana b'Isirayeli bamaze imyaka 40 bari kurongotana mu butayu, Imana ikavuga ngo nta n'umwe uzinjiramo. Ni nako mu Rwanda nta muntu wamennye amaraso uzinjiramo. Imana izahagurutse urubyiruko, yewe bamwe batazi n'ibya jenoside, bamwe bari abana nk'uko muri Isirayeli byari bimeze. Abana banyu batigeze bamena amaraso, abo ngabo nibo bazagenda bazabona ububyutse. U Rwanda ruzongera ruba igihugu gikeye, u Rwanda ruzongera ruba igihugu gitemba amata n'ubuki. Ariko mwibuke rya jambo nababwiye, mu kubara amaraso ahorerwa andi. Ubwo rero murumva ko mu kaga tugiye kwinjiramo hashobora kumeneka amaraso, ariko Imana niyo kwizerwa. Kandi amasengesho yawe no kwihana bihindura byinshi. Nubwo Imana yaba yafashe imigambi, amasengesho yawe no kwihana bihindura byinshi. Ndabashimiye kuba mwaje kureba iyi porogaramu. Aya niyo magambo nari mbafitiye, nta yandi magambo mfite muri aka kanya. Ubwo rero mbasezeho, Imana ikomeze ibagire neza, muhagarare mwemye, mwizere ijambo, muryubahe. Aha niho buhungiro, iri ni ryo jambo ry'ukuri, aha niho ubuzima, n'ibyiringiro byacu biri. Imana itugirire neza cyane.